Okay guys, muri ino video tugiye kurera hamwe impanga 10 zikunzwe cyane kurusha izindi mu Rwanda. Aho dusubira ku mwanya wa 10 tumanuka tujya ku mwanya wa mbere. Ni ukuvuga ngo impanga ni abantu bavukiye igihe kimwe. Bashobora kuba ari abakobwa cyangwa se abahungu. Abo tugiye kurebera hamwe muri ino video ntucikwe, uraza kutubwira abo wabonye ari beza cyane kurusha abandi tugiye kurebera hamwe muri ino video. Kuva ku mwanya wa 10 kugeza ku mwanya wa mbere. Ntatinze reka dore ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 hari Kanakuze ndetse na Kakuze. Nk'uko uri kubabona urabona ko ari beza cyane ugereranyije n'abandi. Bikaba byatumye bagaragara kuri umwanya wa 10 nk'impanga nziza cyane kandi zikunzwe mu Rwanda. Ku mwanya wa 9 turahasanga Josephine ndetse na Joseline. Nabo nk'uko uri kubabona urabona ko haba Joseline ndetse na Josephine urabona yuko ari abakobwa beza cyane. Bikaba byatumye nabo bagaragara nk'impanga zikunzwe cyane kandi nziza kurusha abandi. Bakaba bagaragaye kuri umwanya wa 9. Ku mwanya wa 8 turasanga Ange ndetse na Pamela. Nabo urabona ko ari beza cyane ugereranyije n'abandi. Bakaba bagaragaye kuri umwanya wa 8. Ku mwanya ukurikiyeho ari wo wa 7 turahasanga Dorine ndetse na Doriane. Nabo urabona yuko ari abakobwa beza cyane, bikaba byatumye bagaragara kuri umwanya wa 7. Ku mwanya wa 6 turahasanga Joel Banina ndetse na Chris Banina. Urabona yuko nabo ari beza cyane, bikaba byatumye bagaragara kuri uwo mwanya wa 6. Tudatinze tugiye kujya muri top 5 cyangwa se muri batanu ba mbere bakunzwe cyane kandi beza. Gusa mbere yuko tubageraho, kora subscribe kugira ngo tuzacikwa na video nziza z'ubutaha. Ku mwanya wa 5 turahasanga Mpinganzima Joseline ndetse na Ngwinondebe Josette. Urabona yuko nabo ari beza cyane, bikaba byatumye bagaragara nk'abakobwa beza kandi b'impanga bakagaragara kuri umwanya wa 5. Mpinganzima Joseline na Ngwinondebe Josette. Dukomeje ku mwanya wa 3 turasanga Mbarushimana Elia tuzi ku izina rya Tajino ndetse na Dushime Elise. Urabona yuko nabo ari beza cyane, ari impanga nziza bavukiye igihe kimwe, bakaba byatumye bagaragara ku mwanya wa 3. Dukomeje ku mwanya wa 2. Ku mwanya wa 2 turasanga Kayitese Alisa ndetse na Aline. Nabo urabona yuko ari abakobwa beza cyane, bikaba byatumye bagaragara kuri uwo mwanya wa 2. Ese niba usanzwe uzi impanga cyangwa se abantu bavukiye igihe kimwe beza cyane, urakeka ari bande bari ku mwanya wa mbere? Tubwire muri comment utureke abo usanzwe uzi cyangwa se waketse aribo bari ku mwanya wa mbere. Bikwiye kutubwira uko wabonye ino video, utubwire abo wabonye beza cyane kurusha abandi. Bagakwiye kugaragara ku mwanya wa mbere. Mu gihe aho tugiye gusanga ku mwanya wa mbere atari bo babonaga ko baza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere turahasanga Mavado Sandra ndetse na Naomi Sandrine. Aba nabo ni abakobwa beza cyane nk'uko uri kubibona, nawe ushobora kwemera ko bagakwiye kugaragara ku mwanya wa mbere bitewe n'ubwiza bwabo. Waba usanzwe ubazi cyangwa se ari ubwa mbere ubabonye, nawe ushobora kubyemera. Uhite utubwire muri comment uko wabonye ino video, utubwire niyo wifuza muri comment. Tuzagukorereho ubutaha.